ngo ni wowe dushaka gusengana nawe. Ntabwo se kuriya ari wowe uzi no gusenga agasenga umwanya munini? Njyewe nkaba ntazi gusenga. Njyewe nkaba ntabyo nzi. Ariko se barabizi neza ko uri umusilamu? Barabizi. Mba ndi kumwe nawe nanitandiye. Eee. Rimwe nagiye no ngiye nsenga bisanzwe nk'abasilamu. Ariko ukuntu iyo umuntu arangije gusenga asoma iduwa, ibyo bita nyine gusoma iduwa ngo sinzi ko byumva. Nyine nko gusenga ubwira icyifuzo cyawe Imana. Ubwo njye nivugira bisanzwe mu byanjye uko nshobojwe. Hari ibyo narangije nivugiyemo Yesu, sinjye gukubiriza. Zaburi nshya. Ubuhamya mu mujyi mbwira ngo ni ubuhamya. Se tugaragata mbwira ngo ni ubuhamya nk'aho ikintu ashaka kumbwira. Ni ubuhamya byo. Ku kwisanga mu bintu. Mbese ni uko nyine byatangiye nanjye mbona haba nahuye n'umuntu nkumva namubwira ikintu. None se harya uwakuriye mu muryango w'abasilamu? Ubundi nakuriye famiye yanjye benshi bari abakristo b'abagatolika. Bamaze kwitaba Imana rero nkomeza kurererwa mu muryango w'abasilamu. Agira na murumuna wa papa w'umusilamu. Bikuriramo nicyo kuzo nimazemo nk'imyaka itatu nibwo nahuye n'umugabo turi kumwe. Hasi nkomeza kuba ko usari ntasari nkumva ngewe biri kwivanga. Rimwe n'umutwara akabihindukira ati kuki udasari. Agerageza nkavuga ngo reka ntasenye reka ngo nkumve ngewe ntasari ntazabipfa. Bitangira rero nkaba ndyamye abona inzozi. Inzozi mbese nk'ahantu dutuye nkabyuka mbibona. Njye nkabwira umugabo ntabwo azikoreye nabi rwose biriya bintu. Ngahaha abo duturanye ni nagira ubundi uteye inzozi na zimubwira zasohora bamwitura umupfumu. Abandi ati nimba ari umuntu ugira inzozi ni wowe. Mbese bakansereza. Noneho bigeraho naba ndi kugenda no mu muhanda nkaba nahura n'umuntu nkabona icyo nshaka kumubwira. Ugasa ndi nafata umuntu w'abandi mubwire ndamubwira ko mbikuye he. Mujye ndwana nabyo nkaza nkabibwira umutware umutwara akambwira ati si wamenye ari ibiki arambwira ati ngeze ajya kukuvuza. Ntajya kukuvuza kuko ibintu ntibibaho. Ibi bintu mbizi ku bantu b'abapfumu. Ubu ni ubupfumu bwakugiyemo. Yagiye ashaka umugabo w'umushehe ngo azasomere. Ngo arebe ko mfite nimba ari icyo bapfumbura amajiri niba ari ibiki. Agusomere iki? Asoje nta rukuntu ngo nimba ngo ari amajini ngo areke ari amajini asome Korani. Yaraje asoma usoze turebana gutya. Umugabo ngo aranje ngo aramubwira nyuma yabimbwiye nyuma arambwiye ati rero iriya ni impano ye ntambonye ntabwo nta amajini cyangwa ibiki kereka nimba ushobora kumukuramo umutima ngo atazongera kubibona. Arabireka. Tubana gutyo noneho akagira igihe naba mbonye mesaje ze maze mubwira kandi zigasohora. Najya nawe akajya ambwira ati yagira ikibazo mu kazi akambwira ati nsengera icyo kibazo bimeze nabi. Akigira ku mpamvu pe Imana ikabikora. Niyo bwa buryo bwo kugira ngo yemeze isinzi. Tuba gutyo noneho famiye zanjye ziza kunsura nkabona izo mesaje nashaka kubibabwira nkaba namusinya tukajya mu cyumba nkumva ati siko ndi kubona ibintu mbibabwire kandi tuba ubabwira ukumva atari bwo muzanamo ngo Imana iravuze ntabwo ari bubyemera uvuge gusa utiriwe uvuga ngo Imana iravuze ubahe mesaje gusa nkaziba bamwe zagiye zisohora bamwe bakagenda bakavuga ati yagakubura ni umupfumu kazi tumara ibintu ugasuba ugahita bibaha umupfumu kazi bwira umugabo ati iri jambo ni ryo nashaka iri jambo ryo kumenya ngo ni umupfumu njye sinari ikintu uzongera kubabwira ariko wakibabwira se wowe wagiteguye kukizana
arambwira ati we bihurire bazagufata uko bashaka njye ntacyo bimbwiye nanga mu mutima nimba ubwo rero ntangira gahunda yo kuzi imana ivuze nkavuga ati nigeze abarokorera ivu nshaka umuntu umwe tukajya tujya gusengana nihishe ajya ubwo nyiratangira akajya ambwira ati nahura n'abahanuzi ati uzaba umukozi w'imana ntatekereza gusa imana asabye ko tubishyira mu kazi ibyo bitambaro byabishyira hasi reka da nkabumvira nkigendera iyi ni umuranga ati siko ushaka kuza gusengera iwawe ntabwo se wahera gusenga kuko umugabo atabyumva ati tubisengere nzi ko nzasenga kandi akabyikiriza ni ukuri yaraje tuzi araza aradusura azi kudusura baraganira mutega amatwi mutega amatwi baraganira nyuma ngo atinye gusenga undi ngo atisenga arasenga barabyikirije bikomeza gutyo ariko nyine ibintu by'abantu basenga nabyo nagiye nkunda kubitinya kuko benshi bahise bashaka no kunsengera ariko nabyita bamwe bakamanije ibintu bitari cyo kambwira ati va mu rugo ugende imana iravuze ngo va mu rugo ugende agiye kwica nkavuga sida mbona biransanze umutwe numva mbese nayo umutwe sinabonaga umuntu muzima wambwira ngo ukora gutya buriya rero ukiri umwana mu kintu uba ugomba kugira umuntu ukubwira ati rero niba bimeze gutya byitwaremo gutya ese senga gutya urumva ko ari ukumbwira ngo bivemo yego nkavuga se bamwe narambwiza kugira ngo nimfubike ndabivamo ndageye imana yonyine ntibibizi niyo izabigenza neza nagenda rero imana nyitega imitego nuko nabyita ubwo amana ujye mu kimenyetso n'ukingaragariza ibintu byose agenda bavuga imwe yambwira ngo ikimenyetso nguhaye ngiye kuzana bibiri iwawe nibwo nabonye biri umutwara ayizana ndavuga iki ni icya mbere yayizanye ate se bivuye ku ki nyine ubwo hari ukuntu nabaga ndi kumwe n'umuntu twavuga n'umuntu kuri fone nkumva imirongo iraje mu bibiliya ngo mubwire imirongo nkumva ijwi rambwa ngo muhe imirongo iyi ni sinzi bibiliya nkubwije ukuri sinzi ngo imirongo ni nk'iyi ariko nkumva imirongo iraje nayibwira umuntu rero wagiye twaba turi kumwe n'umutwara akabyumva kandi ateze iyo mirongo ujye uyibaha n'ubuse ko atari uyizanira ujye uyibaha kandi uwo nyihaye nkumva agize amatsiko yo kumenya ya mirongo umuhaye se ivuga iki yego nkumva agize icyifuzo cyo kuba naba mfite bibiliya nkajya nsoma ya mirongo kandi uwo nyihaye akambwira ati akambwira ngo ni ubuhanuzi umpaye nkumva nimbwira umutwara namwe rero ngiye ndashaka nzafate telefone yanjye ndawodingemo bibiliya uko guhita mbwira ati nge mfite gahunda yo kugurira bibiliya ndaceceka ndavuga se bana nahise nceceka nta kintu arengeje ubu kandi n'iminsi itatu yashize mbona arayizanye kubera ukuntu wajyaga gutyo ukumva imana iguhaye imirongo ariko ntumenye ibyanditsemo ntumenye ibiva n'iyo bijya iyi biraje nyine ngo ndayiguhe yewe n'iyo mirongo mbibonye hari igihe mbanza nkayisoma hariba n'ikivuga cyangwa se naba namaze no kuyitanga nkabona kujya kwicara nkayisoma nkabona mirongo ukumbi noneho nkagenda bw'amana ikimenyetso kimwe kigaza b'ikimenyetso mana nimba koko ari wowe kandi ikabikora cya nyuma nabonye n'icyana ndi kukubwira kiriya mwana nasanze kwa muganga akankirira mu maboko byagenze gute se hari umumama umwe nyine nawe twamenye tumuguriraho gaze akunda kumuganiriza cyane nkamugira inama kandi akareba ukuntu mugira inama ntitungana aranduta kandi akabona ni inama zimwubakira agira amatsiko yo kumva kuko yaza kunsura tukaganira niko kuza turaganira arasenga maze gusenga aragenda arambwira ati nayo maze iminsi ndwaje abana bamwe bava abandi bajyaho ko kugera mu rugo arambwira ati nakarita hari nabwo kongeye gufatwa mbese iyo umutwara ahembwe umwana wese ahita tubura umwana urembo arambwira ati baturaje mu bitaro ubona ifite gahunda yo kujya mu bukwe ariko mubona arimaze iminsi ngize inzozi mbona ndi mu bitaro ndi kwa muganga ubona ntari uyu mwana ariko umwana ngo umeze nk'aho w'ikidebiri
gira n'umutwe ndavuga ati dusenga imana turinde kubyara umwana w'ikidebile ngira ngo ngende kwa muganga ntere umwana w'ikidebile ati imana ibiturinde tuzi ukuntu bibabaza niko guhita mpindura gahunda mpita njya kumusura hano kwa Kanimba. Mpageze nsanga hari undi barwaye hirya ngo ufite umwana urembye umwana w'amezi umunani umwana akomeza akarira nkumva ijwi rimatira ngo ugira uterura umwana se ari ukuntu uriza ngiye nkiburanye niko navuga se ndaterura umwana w'abandi mukorere iki se nkomeza guhatiriza ubwo guhatiriza wambwira mama ndavuga rero uze n'ibindi ndagiye njye guterura umwana numva mpatirijwe kumuterura arambwiye wabona iki barashaka gukora wahise ambwira hari n'undi mama nawe wari uje mba ndagiye niko guhura n'umama mbona yasohotse ari gusakuza ati umwana arapfuye mbona umwana yagagaye neza neza amaso yagiye hagaragara ibira by'umweru mbona mbwe timereza umwana mbese sinzi aho nakuye imbaraga nabwo mpereza umwana ndamumwaka mba ndisubiyemo aho bari barwariye ndeje uyu mwana ndamukikira ndabanga mana ni wowe nako navuga ngo mana ngo bakunda kumanura bambwira ko mfite imana none iyi mana igaragare ku uyu mwana gira icyo ukora ukize uyu mwana mbibone kandi nubikora nzagushima umeze muri aho mufashe ngiye kubona imana ihita inyereka ahantu bacukuye batwaye mwenda w'umwana mbona hajombyemo n'igiti igiti kikiri kibisi cy'igisongo bakijombyemo aho nyine mu itaka bamaze gutaba w'umwo mwenda umutima urambwira ati mva muri njye nabwo nimba mbonye abantu batabye bigaragara ko ari ikintu imana ikoze ndabibabwira nabwo mbonye gutya na gutya rero mwese reka kujya mu mubyeyi we ihanagura amarira nimba satani ashaka kukuriza akaba uri kubimukorera ubwo uri kumuha imbaraga ihanagura dusengere uyu mwana mbasenga mu buryo nshobojwe ndamusengera ngiye kubona mbona umwana atangiye none kugaruka tangiye kugaruka ijwi namwe yangohereza mama wamwonse ndamumuhereza umwana atangira konka muganga yabyihishe yabuze uko abigenza umuriro umwana wamurenze muganga agarutse aravuga ati se reka nongere mpime apimye aravuga ati cyokora nturagabanyuka ariko ndi kubona byibura aravuga ati mfate agatambaro mukomeze mukozeho tumusubiyeho naje gusura turi kuganira ndavuga ati rero ugiye nubwira amuheke umwana aruhuke umwana baramuheka ndataha nkajya mbaza amakuru bambwira ati umwana yasinziriye tibaraye neza ubwo bagiye no gutaha mama abwira uwo ngongo ubwire wa mama ngo imana izamuha umugisha ntanjye mbwira imana napfukamye mbwira imana ngo mana nguhaye icyubahiro urabikoze ushima nicyo numva ngize ikiri kibi mbese rero ube make ntaho ubwo bimaze igihe kingana gute bije gutyo uyu ni umwaka menya wa kane wa kane hanyuma se iyo urimo urasenga usenga mu buhe buryo ku munsi w'abasilamu basenga ngira ngo gatatu ku munsi gatanu nako usenga mu buhe buryo mbese ubwo nibyo bintu biba bikunshanga ngiye nsenga bisanzwe nk'abasilamu ariko ukuntu iyo umuntu arangije gusenga asoma iduha ibyo bita nyine gusoma iduha ngo sinzi ko byumva nyine nko gusenga ubwira icyifuzo cyawe imana ubwo ngiye nivugira bisanzwe mu byanjye uko nshobojwe hari ibyo narangira nivugiyemo yesu gusa ngiye gukubiza ariko ko mba ndi njyenyine nta muntu uri kumva nuko muri make nivugira yesu ariko n'umutwe wagiye anyitegereza ariko nyamara uzaba n'umukirisitu kuko mbona imisabire yawe ntazi namwihoreza ati mbona uzaba umukirisitu mbona uzaba umukirisitu wowe bazi nk'icecekera ubu rero nibereye aho imana n'inzi n'inzu uko izabigenza nyamara ndumva ibintu biri muri gahunda y'imana pe akunda kubakurikira cyane akambwira ati ariko amanite yose amarira mu byo kwirwa ngo mayutube ngo ababwiriza batanga buhamya ubwo nyine iyo amanite ashize mba numva mpombye mba numva ari bipfunshika kuko hari ibyo nkurikira bikamfasha biriya bintu no mukora umva imana iza biguhera umugisha biriya bintu mukora byo kujya gufasha abantu mba numva mana byandenze si uko kubishya byakurenze
banumva byandenze banumva Imana imari ubushobozi banumva mbese najya mba umubambiri kuko nanjye muri njye mba numva ndimo ibintu byo gufasha bindimo bikubamo bimbamo ahandi hari igihe yajyaga ambwira ati rero wowe ni nk'ishinga ukuntu umuntu aza kubwira ati meze nabi meze nabi mva nimba mfite umucinda agenda mudahire sinibuke ngo ndamwibe ibiro bingahe yageze akaranjye ambwira ati rero nujya ubona bimeze gutya ujye umbwira tumuha amafaranga nimba tuyafite ariko ibyo kudaha wowe wamuhereza n'agafuka kose akigendera mba numva bindimo ndanumva bindimo nagiye ngira mama w'inshuti yanjye nagize nawe ntangira kumwinjizamo nkajya mujyana gusenga muri ubwo buryo ariko nyine we yaranteze ngo umutego wo kuzanteza umugabo yashaka kuzaguteza umugabo kandi wowe wumva ufite umutwaro wo kugira ngo uzamufashe namufashe pense agira ikibazo cy'umugabo yaramutaye imyaka icumi umugabo aramugarukira yanamuhanurira ati rwose imana iza byose byose rwose najyaga amuhanurira nkamubwira ati imana izabigenze neza akavuga ati reka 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 umugabo ntwaye imyaka icumi yangarukira ute ni ukuri yaragarutse babana neza ahubwo bakumva yahita asenyera aneza umutego ko tuzajyayo agahita amuhamagara akahadusanga yewe data kuko azi ko abikomeyeho ugomba ko bizahita birangiriraho kuko nyine imana iba izi byose igenda ibindindiramo imana ikakurinda desi ariko ntacyo uwiteka azajya guhora akubera amaso uko sinzi ko hari isaha arahora akubera amaso kandi icyo nizera cyo ni uko imana niyo yaguhamagaye ni ukuri njye mfite umva mbese niyo mbonye abantu bari kubwiriza uzi ko mfashwaho nicaye nubwo ndafashijwe mbese sinzi umuntu wajya nkunda kubiganiriza hano umusilamu kazi arambwira ati umva imana iba ifite uko ihamagara umuntu we ntukajye ubitindaho none se iyo uri muri mu musigiti biba bimeze bite yewe nuko nyine imisigiti bayifunze yewe wowe irafunze ntabwo badamu nyine nubwo babifunguye ntabwo abantu bakijyayo cyane kandi ahantu twamenye umukiriya ntabwo nta n'umusigiti uhari ariko ukuntu najyaga njya gusenga najyaga njya gusara mbese bagasara numva ntahari hasi nkitahira mbese none se hari umuntu umwe ugeze umuhamagara arwaye yicaye muri salo nyine yicaye mu cyumba sinamenye uko byatangiye ntangiye kumusengera kuri telefone turasenga ubwenge ni ko navuga ngo ubwenge bugaruka nibuka ko ntarinde kuvuga Yesu kandi umugabo yicaye muri salo ndavuga urugo rurasenyutse ntakubeshye navuye mu cyumba mvuga ngo ngiye kumva icyo avuga ukuntu imana ari nziza ntayigwa inyuma uzi ko yahise nasohotse mu buhanuzi bwe sohoka mu buhanuzi ngiyeho ndamuhanuriye bya bindi yari gutekereza mbese niko navuga yose byibagirwa yose byibagirwa yanabyibuka kuko nari ndi kubivuga kandi naravuze ubwo buranyica nyuma na bakomana uteye ubwoba kuri ubigenje ute mbese ntiyabyibuka yabyibuka birangirira akurikira n'ubuhanuzi basi akajya avuga ubwo ayemera yuko ibyo bintu koko biri byo iyo mpano uyifite abyemera arabyemera kuko hari ukuntu ajya ajyana nk'umumotari akamujyana kuko n'umumotari agenda akuganiriza ntabwo ati ngewe umumotari akamuganiriza ngo ati urugo rwanjye rwananiye ubura rusenge birarangiye hari uwigeze anzanira ngewe nashaka kuvuza n'umugore wanjye akuganiritse ahamagara ngo ati wari umuntu rwose ujya untwara numva mwaganira kandi njya numva abantu ubunga kandi bigakunda wari uzi kumuganiriza yaramuzanye umumotari umumotari turaganira nyuma agiye kugenda tumva mbona nkugurire fanta urabona fanta y'igikiza ngo yo numva bindi mwa abamereje amafaranga ni ukuri rugo rwabaye ruzima yageze ngo kumva ko agiye kumuta akigendera mbese muri njyewe ndimo ibintu byo kunga ingwa
hari igihe nicara nkaganiriza umuntu kandi nanjye agiye benda babyananiye iwanjye nkavuga ngo sigira nama mbabantu nge nzi kure ko njye babyanze kwihangana bikanga ariko abandi nkabihanganiye mu bindi musinzi ni impano. Hanyuma wumva uzabohoka gukorera Imana ari uko umugabo wawe akishijwe, wumva mbese ubu utekereza iki? Ni iki Imana ikubwira? Ngiye ni ukuri nakubeshya nkubwije ukuri, mba numva nyine tubohotse turi kumwe ari byo byamfasha, kuko numva nyine nta rwikekwe naba mfite ariko ni njyenyine, namuvuga ngo nshobora kubijyamo agahita mwe ati tugenda, akaba yanakwirukana, akaba yanyirukana. Urabyumva rero ubwo nyine nabwibana ku isabanzi bimpe byose imwe ibizantungira abana n'ibinyinjiriza ku buryo nta kibazo uzaba mfite. Nicyo kintu nabwiye Imana nibikora nindi tayari. None se urumva ngo umugabo wawe yemera Imana iri muri wowe ariko ntabwo yemera ko wavuga ngo uragiye gusenga? Ese ukuntu ujya mubona wemenya njya abona ari bya bindi bye b'abantu njye sinaribona nimba, kuko hari igihe rimwe bivuga ngo Imana itavuze gukora iki akabyikiriza, njye nibaza se amfata ute? Amfata se nk'aba bandi b'abaganga n'ibiki? Sinzi uko ukuntu njya amfata. Amfata se nk'umupfumu? Nabyo njya nibaza se amfata nk'umupfumu ko ajya ambwira ati se ko abantu bamutse bameze nk'aho baba bavura baba bafite imiti, nabwo iyo miti Imana yambwiye ko imiti yanjye iri mu ntoki nzankora ku muntu agakira. Kuba yashaka kubisa ampuza n'undi mwene wabo w'umuganga arambwira, we ikintu ahise ambwira arambwira ati cyo kuba nkubwije ukuri, ufite Imana yambwiye ngo Imana w'amasengesho, Imana yo kuba umunyamasengesho, ngo yo kuba umunyamasengesho ko yahise ambwira. Rwose nuko ujya ubitinda utekereza ibintu byinshi ngo ibiti n'ibiki n'ibiki, oya, niyo nama yangiriye. Ubwo nimba nshaka muze nawe nyine amaranye ibintu by'imiti wahita nkanzurira umwanzuro gutyo, ati nkubwije ukuri ni uko uri umunyamasengesho kandi ukaba umuhanuzi, ariko kandi nyine urumva ukeneye kubohoka ukabona ukuntu ukorera Imana neza. Ndabikeneye, niyo mpamvu Imana ikwiye kukumvira rwose. Ukuri ariko mu kuntu byabinejeje ugiye kubona ukabona umugabo wawe yakiriye agakiza, tuzazenguruka ugenda uvugira Imana yanjye, se bizashoboka se bizabyagenze ute? Nkahita mutekereza ariko Imana izamuha agakiza nk'uko izakamushya. Imana ijya ibivuga ntabwo wowe bitaratangira kuza nk'uko nguko ntabwo wari ubikomeyeho cyane. Najyaga no kwiga none se aga mu byicaro nabana icyo ukora mana mana ni nziza, ariko yo kubera Imana nabonye ari byiza nta muntu wakwihisha. Nibyo, nta muntu wakwihishamo akambarira imiti ntiyanyegera uwo nguwo, kuko niyo mubonye numva ingegeze umuntu umujinya ntaza wuvuye nkuba nahita ngenda nkabimwambura nkabitwika. Mbese nshobora kunyura ahantu nkabona ibintu bitabye ahantu, mbese umurozi we munyuzamo ijisho niyo yaba ari mu bantu babana bute uhita umunda mbona ugakora iki? Ubwo nyine n'umubonye mbese sinzi ko nakubwira iki, ari ukuntu ubona umuntu muri ngenda numva ari umurigeza mbwira ngo ugira uzagira impano zigwifuye, urumva mbese ngira uburakari numva namubwira ko ibyo arimo atari byiza, numva nahita amwereka inzira yo kunyuramo. Ariko wagiye utinye ni ukuvuga se umuntu ushobora kumbwiriza ngo nyura aha we bitamurimo usanga muranabipfuye ukaba wabizira. Ibyo ni
ariko byose Imana ibibizi. Imana irabizi kandi izabigenza neza buriya mu gihe cyayo. Buriya ntabwo Imana yapfa kuguha ibintu ngo bipfe ubusa. Izi impamvu yabiguhaye kandi ntabwo ivuga ngo irategereza ko mbese ifite uburyo uzamugenza ukajya kubona ukabona kiriya gakiza da. Oya ngewe ni ukuri maze mbese mfite ibimenyetso birenga bingahe. Hari igihe nyamwimana ngo hari igihe umva niba rero bine keka Imana n'umunsi yaduhuje tukabiganiraho byinshi ubwo ni umucamake. Ni incamake y'umpaye birumvikana. None se uyu musenga igihe cyose nyine ushiduka bavuze Yesu mbese njya kwivuza nyine naba meze guca kugira ngo mbivuge nisanzuye. Ute njya guhura naba meze guca kugira ngo mbivuge nisanzuye mbese abarokore yego kugira ngo mbivuge nisanzuye. Ubwo ndi kumwe rero n'abandi batabizi ibyo ndabumuha gusobanura ubwe ntarimo mvuga ntituri uvuga ibyo bya Yesu kandi pe Imana ikabigenza neza kubasohora. Hageze n'igihe ntakubeshye Satani ni umugunga kajya mbwira atari ko ubundi kuba bose bisohora bagiye bakwishura nakubwira ngo ni birebire arakuganiza ati bagiye bakwishyura rimwe mbwira umumama umwe ndamubwira ati rero gutya na gutya tumbara amahembe ari bitanu ehehe hari ibyo umuntu adakinisha uba ibyo arambwiye ngo n'undi munsi ndabikubwiye numvise ijwi rimwe ngo n'undi munsi ntuzongere kugira umuntu ubwira ngo mama franka gahita binyibutsa hari icyo ubuze ayo wayatse ngo uyakoreshe yego urayakina ariko uzayabona mu nzira nziza atari izo mbere ngo nyine n'umutwe yarambwiye ati ariko ubundi yabaca n'ubundi se kubona tubona nashukura nibagira ndabwo namwicisha ndamubwira ati rero byanze ntabwo byakunda nariya ndumva nayamusubiza yandindi yarambwiye ati nimba ubyanze biyihorere ntuzongere kugira ubwira ngo ibi ni ya mwacyo nuko ariko Imana ubwo yangiriye neza kuko ari no kunyihorera ubundi kankubita inkoni ari kuguhonda da ubundi kirazira kirazira impano y'Imana ntigurishwa rwose ni umuntu aramubwiye uwo mwenda wabo ndamubwiye ati se byagenze gutyo ndabimubwiye arambwiye ati reka da rero ati wowe ntabwo uri kimwe natwe twese ko turi abaganga tuzi mbese ari umuganga turabizi ko turi abaganga tuyabaca kuko tugiye turi abaganga bizwi rero wowe Imana yawe ntabwo ari iyo nakubwiye Imana yawe ko ari amasengesho ari iy'abanyamasengesho ese umunyamasengesho aca amafaranga ntabwo ati wowe Imana izajya iguha gutyo utanyuze muri ibyo nuko umugabo nawe tugomba kujya iwacu arambwiye tugomba kujya iwacu arambwiye ati hoya nk'uwo mumama ubwo nakubwiye yahuye n'umubonge bakwiyunga n'umugabo we we yahize umuhigo aravuga ngo mara umva nibigenda nk'uko abimwiye nzahigura umuhigo yego yagiye afata ibihumbi ijana arabinzanira arabimeza neza turi kumwe n'umutware ubushwi irambwiye ngo yawe umutware abone ko Imana usenga atari bayari Yesu nawe imubwiye nambwiye ngo aya mafaranga ni ayawe tujya mu mujyi aragenda kumuguriramo ibintu yose ariko ubwo ari uburyo bw'umuhigo ari ukuvuga ngo yari anyishuye yari ahiguye umuhigo yari guhigura ariko Imana izajya iyaduha mu nzira nziza atari muri izo nzira nukuri
Urumva ari utangiye kujya ugurisha. ngiye da ngiye kuzana inyarya Imana aze kuzakunoza. ngiye kuzana nyabaca bakayama Ariko uzajya banayaguha. Ariko ukazagirwaho urubanza. Ari kuyama da se kwa ryo arimo umuntu uhura nawe yifite ibibazo yiremerewe arimo maze tuvugana nyuma arahamagara ati se ndebe na nkurebe iki ntambwe birizana birizana si ibintu nicara ngo ndahamagaye ngo nimuze cyangwa ngo ni ibintu byizana nuko nyine nambwe byakire nuko biba byizanye ntabwo ari byo nihimbije Ibyo Imana ni ku murongo. Urumva rero none se ugira byibura umuntu w'umurokore muganira ufite izo mpano ugufasha benshi rero nagiye mbacikaho kubera ubwo buryo ubuhe buryo ubwo bwo kumbwira ngo gusenya eee ngo wambwiye tujye gusengere ngenda mbacikaho ubwo nari nsigaranye twamenye kuri telefone yo mu ruhengeri nawe numvise avuga ngo atari byiza numvise ambwira ukuntu ngo namwe tise ku manywa Imana inyereka mu kibaba atazabyarira umugabo wawe ahita ambwira ati kuko Imana kereka njyewe namaze kumuzinga nitamubwira nitanumva ndamutinya ndamubwira ati umuntu nizeye ndimba akoresha ibyo bintu ubwo si wowe ni umuntu usenga ubwo ngo ajya ngo agiye kumuzingira ngo ku musozi nagiye kuzinga umugabo uwo mugore ngo atazabyarira umugabo we amaze gukupa mbitekereza ndavuga se ko bose n'ubundi atari umugabo wabo ngo yamuteye inda basengana uwo nguwo uwo wundi amaze ko no kwamuteye inda ajya kumwishingira wenda bari basanganywe numva binjyanye kure numva ntagiye kumucikaho nase nimba bajya kumukuzinga abantu ku misozi ahubwo atari ikibazo yego numva nanjye kugenda mucikaho hari undi mama nawe wa Kicukiro niwe twamenye yatangira kujya kujyana hose tukajya tujyana gusenga mu butayu ariko nyine ukabona urashaka kumuhereza amafaranga yaba ari buze ukamwe kuvuga na tike ukabona ko na tike ukayimwishurira mbese njye ndi wa muntu muri njye ndimo ikintu cyo gutanga nabikwekeye ndimo rero waba ugize gutyo wagize icyo umuha agahita yumva yashokerwa yashokerwa ngo akomeze rimwe naho turi bujye gusenga kambwira ati maze iminsi mu masengesho kino bunyarimo mva nyine nkaba nagenda ngateka ashyira amaportamanje nkamusanzayo yego ibyo mva nyine ari ibyo nkumva ntacyo bimbwiye njye ntacyo bitwaye cyangwa rimwe akambwira ati nkumbu ya kanyamadi reka da nanyura kuri busheri nkamugurira ibirungo byose nkagenda cyangwa se kuva nambwira ati bimeze gutya bashakisha sino ibyo byo ntacyo byari bimbwiye kuko ubuzima ari abarimo narabubonaga ariko rimwe nibwo nasenze Imana ariko nigiye ndi kumwe n'umuntu mbanza ngasenga ariko Imana uyu muntu uzanyereka nimba ari uw'ukuri ngomba gukurikira cyangwa se anyihishamo Imana arambwira mbwiriza ngo ntukabitindeho ngo izi Imana ngo dufite ngo ni za gakondo z'imiryango yacu reka da kwambwiye tuvuga se imiryango yacu gute ngo nkanjye ngo bajya bambwira ngo nyogokuru wanjye ngo yari umuvuzi ngo rero ngo numva Imana yankurikiye none se ko yakurikiye ukaba umurokore gute se mbese nyine yanga kubinciramo amaca ariko hari ukuntu nyine umuntu akubwiye ikintu akaba yivuyemo undi munsi umuntu Imana imunyereka mu nzozi ndakubuze ndasenga nongera mubona aza ankora ku nda ngo ankora ku nda ngo ntangira kuribwa ndaribwa ngo nanjye ndamwishikuza ndiruka
ndavuga ibintu bishatse kuvuga iki, ubu ntabwo mfite izindi mbaraga. Ubwo niko nahise mbitekereza, ntangira kumva nyine ntangiye kugenda gakeya. Yego. Ubwo abandi nabo nari maze iminsi nkuye nabo, ubu ndabamenya neza, ariko njyewe umuntu ambwiye umuntu usenga wese mpamva nyine twagenda. Iyo uvuze gusenga nyine biba ari ikintu cyiza. Bihita byumva cyane. Aho twari tumaze iminsi aza iwanjye tugasenga, nkajya iwe tugasenga. Ariko nyine abantu b'ikigenda iyo bafunye kubanura, arukuru nyine akomeza akakwiyegereza. Kandi ndabishakira ubwo buhanuzi gusa. Bishakira ubuhanuzi gusa, nta kindi kintu bagushakaho. Hanyuma kandi nawe ntuhite ubadekuvura icyo bashaka. Hari igihe mbibona nkicecekera. Kuko imikino Imana yampaye rwose nshobora kukubona nkahita mbona ibyo uri gutekereza n'icyo wifuza, yenda urifuza ko nzaguhanurira. Nicyo cyifuzo cyawe. Umuntu akubwira ngo aje musenge agasenga umunota umwe yitegereza ubuhanuzi, akajya aceceka gusa ngo ategereze ko umuhanurira. Ntazi ko dushaka kwirirwa n'umunsi wose. Nta kintu Imana ikubwiye. Ese ko Imana nta muntu uyitegeka, ivuga yabishatse koko? Kandi ikakuvugishiriza igihe ishakiye. Igihe ishakiye. Ubwo koko njye n'umutwara ajya ambwira ati nayo nta kintu n'ubu maze iminsi mbwirwa. Ntabwo rero mvuga kukibwirwa kuba wapinze, ariko mbavuga kuba wapinze ntabwo nagomba napinze. Ariko tanga Imana icyo kazi kanyibwiriza. Ariko ni ukuri kamubwire gusenga ni byiza. Iyo Imana aguhaye ino mpano hari ikintu ikora, iguha kwihangana ikakwereka ibintu yarangiza igahita iguha no kubyihangana, ukaba kubyihanganira. Kuri hari igihe nyereka ibintu ku mutware ugagize uburakari yarangiza bigahita birangira. Nabitsindeho kuva kubera iki? Nabitsinzeho kandi nanabibonye. Imana izi ubwenge pe. Mbese ntubitindeho kandi ubona ari ibintu bikomeye byo gutindwa. Gusa nkahita mvuga ngo reka mbisengere. Ntabwo byoroshye, ariko urumva yuko Imana imaze kukugeza ahandi hantu. Ubwo ni ukujya wicara ugafata ibihe byawe wenyine byo gusenga, ugafata ibihe byo gusoma ijambo ry'Imana cyane, kugira ngo nyine impano yawe irusheho kugira imbaraga, kandi irusheho no inafatike. Kuko buriya guhanura udasoma ijambo ry'Imana, ariyo Bibiliya, guhanura udasenga uragera ukavangirwa. Ibyo byose njya mbyibazaho, maze ko mbona abandi abahanura abafite Bibiliya afite iyo mirongo. Se wa mwana we njye niba ngo njye uwukorera ku mugaragaro nzamvuga iyo mirongo. Mbese byose ariko Imana izabinyigisha. Iyo Bibiliya nyine wongere uyiterure uyisoma cyane. Uyisoma nka kangahe se? Yewe ndakubeshya, ntabwo ndakuyisoma. Hari igihe biza nkayifata nkayisoma agashira igihe. Mbese kubera kugenda nabyo nikuraho abantu basenga kubera ibyo ngibyo byagiye benshi intege. Bagacika intege. Ubwo rero natangiye kunyihera iyo mirongo, ikajya inyihera iyo mirongo ikijana. Yego. Mbese akaba ari yo yikwihera. Ikajya inyihera imirongo uko nyine namaze kubivamo, mvuga ati cyangwa abantu ubundi ko umuntu abigiriza abantu nubwo asige benshi, ni ukuri pe. Ni ukuba amaso muri iki gihe. Ari ukuba amaso ko ni ukuri. Ni ukuba amaso kuko abenshi bari kwihisha muri Bibiliya, bari kwihisha mu buhanuzi. Akakwereka ko ari umuntu umwe Imana imbabarira. Yagiye ari ahantu twari twicaranye. Rwose ubona nuzuzwa umwuka avuga n'indimi. Mwana we, nasabye Imana kwihangana.
ko numvaga namushwaza maze ariko ndiye nsabimana ngo mana umpe kwihangana ubu mugereho ndiga iby'abahanuri arimo arabeshya. Yanatitiye rwose ubona imbaraga zaje ari nyinshi ntabwo se ziriya ndimi ziri kuva ukavugaga kumwe indimi kandi ukugubye ari kuvuka mbese yewe ukanyumvira navuye numiwe kandi nawe cyansekeje abo bantu bihanuriye ariko nambwira wenda ngo nongere duhure mbahuze n'uwo muntu kuko ninjye wahuje nawe ahubwo bo bakomeza kunkurikira ngo uyu ni wowe dushaka gusengana nawe ahubwo ese kuriya ari uzi no gusenga agasenga umwanya munini ngewe nkaba ntazi gusenga ngewe nkaba ntabyo nzi ariko se barabizi neza ko uri umusilamu barabizi mba ndi kumwe nabo nanitandiye imwe nagiye n'umutware waho mwugo rugo arande babona ukuntu nitandiye nanjye abica amazi ahita agereka akaguru ku kandi arituriza aravuga ati rwabimbwiye nyuma yaje kudusura ubwo navuye hashize iminsi barahamagara ati natwe turashaka kuza ariko ngewe nimba mfite abashyitsi ngo mbe bibwire umutware yego ndamubwira mfite abashyitsi akaba abizi ntabwo abitindaho yego aba abizi ko bahari kuko ushobora no gutekereza ko ushobora no gutaka aho abasanga aba abizi baraje turaganira papa arambwira ati kanga ubwiza ukuri rwose nabanze kubishyiramo ijisho mbona n'imyitandiro ntabwo njye apfa kwizera abantu ntabwo nari nabyizeye tariko kuba naje nkaza hano menye ko ari impamvu umugore nyuma niwe wambwiye ati reka umugabo wanjye rero tuyanyumije ati umugabo wanjye najya apfa kuvuga ariko yaba yageze iwawe aravuga yaraje aravuga avuga atanga ubuhamya mbese twataye ubuhamya nuko njya nibwira njya mbona hari umuntu wigeze ambwira ngo rega ngo mu rugo rwanyu harimo imana imana iguha umugisha aho najya ngo mbanga umana kuki nkunda kunyereka uyu Brezil baba tuzabonana bigenze ute ko ntajya kuri kamera ngo njye kuvuga tuzahura ute ariko imana ibibizi yego imana ibibizi kandi imana ishimwe imana ishimwe kubw'ingabo yagushize iruhande urabona ko tuvuganye rwose najyaga mbwira imana kera ngo mbana uzamo umugabo unywa inzoga unywa inzoga wintetse nono ubwo impamvu nabwira imana ngo uzamo umugabo unywa inzoga usohoka kuko nabonaga ngo abantu basohoka ari abantu b'abanyamahoro abantu banywa inzoga ntibarakara iyo yirakara inzoga bigahita yituriza njya kubona n'umutwe ndamubwira ati se tuzakwisohokera tujye mu gisope kambwira ati ibyo gusa ariko twageze ku bana undi mukojeje ari kuri bona arambwira ati reka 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 kuba naba sinanabizi ibyo gusohoka n'ibiki rero ko twe twihitemo nk'abantu yego twahitamo ibijyanye n'irari ryacu cyane ariko iyo imana yaguhitemo iguhitiramo uzakwihanganira kandi imana irakureba ikaguhitiramo ibyo ubona bigukwiriye ni ukuri basi ubwo nimbura n'uwo ngo umeze gutyo ubutwari aho ndi nawe kuba mpari reka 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 ntabwo wari kuba uhari ari kuba mpari ariko imana byose ko ibibizi iduha abantu nk'abo rero bazatwihanganira tuzihanganira byose cyane imana kuko rero ibizi bidukwiriye ibizi bidukwiriye imana nawe ndayishimiye ko yampitiyemo ni ukuri imana ishimwe kandi uzakomeze nayo ishimwe aya ni ukuri ngomba gukomeza nkayishimira hari umuntu hari abantu bajya kunavuga ngo imana ngiyo imana itavuga si nkayisenge si uko se imana itakuburira ngo ikubwire ngo nyura aha aha haranduye nyura aha hasa neza ubu imana yabidukunda kubera itatuburira nta kintu yabikumariye rwose nta kintu yabitumariye
nubwo atariyo atariyo nibyo ndara numva nibyo nsimbuka nibyo abantu banjye basimbuka nta n'umwe ubyuka nawe na Imana rwose irakwemera cyane ndetse bana njye nayibwiye ngo ndi inyuma yawe narayamanitse namaze kuyamanika amaboko ari hejuru yego nawe rakubwira ati mu gihe gikwiriye nzakugirira neza uri bimbwira urumva ko nta mpamvu rero yo guhangayika mbese nicaye mbizi ko igihe gikwiriye ko uzabigenza neza Imana izabikorere kwibanisha nukuri ndayitegereje ariko kandi Uwiteka agukomereza impano rwose nukuri mukurambe hafi andinde kuvangirwa kwirinda abantu bazakuvangirwa rwose urumva barahari benshi cyane barahari benshi ako Uwiteka nyine akubere maso kubera maso akurwanira intambara akurinda abo batubuze bo gatsindwa ni ukuri Imana ishimwe bandinde pe benshi bajye bansaba ngo tujye gusengana ariko Imana ikabimbuza Imana ikakubuza hari uwari wampaye nigeze mbona no kuri YouTube umuntu yarambwiye ati yaje mu isoko arabwiriza abantu bose barafashwa ugomba umenya nimero ze ndamuhamagara muhamagara atangira aramanuriye ahamanuriye yarambwiye ati ikibazo mu buriri ndavuga ikibazo mu buriri urikiriza urikiriza ati ikibazo mu buriri atari uko Imana arangira atambwira ngo Yesu agupfubure yekada ahubwo gute ngo Yesu agupfubure ayiwe bari kushanguze ngo buriya ngo ugize ngo umuntu ngo uhura nawe ngo ego komana ngo wakumirwe ego ko yeka ahubwo ngo niko uri kubibona ngo nuko mwuka mbwira yeka ndangije Imana ihita imbwira ngo mubwire ngo yakurinze ibifungo bigeze muri bingahe ikizaza cyo ntuzagisimbuka ndabimubwira arangije yahise agabanya ijwi ngo cyokora ngo Imana yarandinze ni ukuri musingiye kukubeshya atangira kuba imyirondoro ye nuko icyangwa ubundi bituma bike byaba ndahita bisimbuka bihita bivaho ntambwe rero senga uve muri urwo satani kugabaho ibitero nangwa umuhe umwanya yego mbese byahise birangira ari njyewe uri kumugira inama ati noneho rero tugomba guhura tugasengana nta mutima urahandya ndavuga umuntu wambwira amagambo tugomba guhura tugasengana ndavuga nzakubwira mpamagaye ndavuga ati yewe icyifuzo nari mfite Imana we naramubeshye kugira mwikureho icyifuzo nari mfite Imana yaragisubije ati niwumva ugomba kuza tukagiserebura ndamwewe ntabwo byakunda se nyankunda kuva mu rugo ntabwo byakunda ntabwo twahura nyine yahise ancikaho ariko yarasigaye yirirwamo amagara ni umugabo se ni umusore ni umugabo ubwo rero mpita ntinya mbese nawe ni inshuro nyinshi nagambiriye ko guhamagara kubonye ziriya nzozi mbono ubwiza abo bantu baragiye kunyaka ishakoshi ndavuga byanze bikunze nyuma mbona umbwira ngo nipfuka musengera ndakubwiye ati nanjye mbere yo kusengera ni ukubanza nanjye kureka tujyana hari ahantu ujye ujya gufasha buriya bantu umbwira ko nzaba ndi inyuma ya kamera ndavuga byanze bikunze ndaguhamagara urumva kujya ayo makenga ni meza ayo makenga ni meza y'abana b'Imana ni meza kuko satani ni umugome agira amayeri menshi kandi inshuro nyinshi aguterera ahantu utatekerezaga iyo uri umukozi wayo iyo ahantu utatekereza ku byo ushobora kuba none se uracyari muto gusa abana batatu kubera ndi muto washatse umwana ufite imyaka ingahe
kudashaje nyine abana batatu uri umuntu aba yashaje. Yaka ni agasaza. Uye guza ushobora no kumubonye ntabwo wamenya ko ufite abana bose. Mwana ari ukuntu ijya igenza ntuzi ikatera akanyama. Nakubonye yagira ngo uracyari muto. Mwana iraduhishira. Ejo ndabona ahuye nawe namvuye kuri moto nsanga tuziranye. Ariko atetse ugateze uje ni iki? Nabanje na moto. Gusa uko wajya ngo hari ahantu yiparitse? Nabwo urayibonye nawe. Niko ndetse mubwira. Ntabwo abantu ushima. Niwe wibonye nyiparitse ubwiri hafi. Sinyitinda ku bintu kuko hari ikintu Imana yaduhaye. Buriya ni nk'umuntu akubonye mo ikintu ushima Imana. Cya kindi akubonye mo niko n'ubundi kizakubaho. Kiba kizakubaho iyo ukizeye. Uko ni ukuri. Ni ukuri hari ibintu turimo muri twebwe umuntu akakubona akavuga akakwaturiraho ikintu nawe atazi uburyo atitwaturiye kuko n'ubundi kiri mu byo Imana yateguye ko izakubaho. Ana ni ukuri ni nziza kuko ni byinshi ni byinshi n'ejo bundi mbyaranye umwana bari banegiye ku nda njya kwa muganga banyongera ibise biranga umunsi wose banyongera ibise ariko Imana ni navuye gusenga mu butayu irambwira ngo nkurindiye kwiseta yego njye ngera nishizemo ko nyine ndinze kutajya kwiseta yego aho bambwire ngo bagiye kumba ngo Imana ko wambwiye ko ndindiye kwiseta bimeze bite gusa nasobanukirwa nyine ko bazambaga ikanandinda mana we maze bamatangiye kumbaga mbwira Imana ngo mana hari byinshi wasezeranyije kandi sindabikora mbwiye ko nzajya kubwiriza ahantu wambwiye ko ari benshi umva navuze ibintu nka miliyoni urayibutsa koko ndayibutsa ndayibutsa mbona ibigenje neza Imana ni nziza Imana njya gutwita uyu mwana urugo rwanjye rusa nkaho rugiye gusenyuka kubera umutware nawe mbese byari ibintu birebire ariko Imana yambwiye ngo ngiye kuguha umwana w'umugisha sheshe abana bose dufite abari umugisha ariko ari uwo Imana iguha ngo n'uje gukuraho ibintu mu nzira ku buryo umugabo yambwiye nyuma ngo yari afite gahunda yo kuduta Imana yabimbwiye ko umugabo ashaka kuguta ariko simbyumve ariko yabimbwiye inyuma ndakubwije ukuri namaze gusamura umwana niyo nari ntwise nkamera nkikise nkibebeza niko navuga mwana yanjye yarankurikiraga kuva natangira kuyisama yanyitayeho anyitaho nanjye nkajya numva urumeza rundenze bati ibintu biko bidasanzwe avuga mwana kuko ni umugisha umutwe yajyaga tujya gusenga nabambwiye cya uyu mwana w'umugisha barabivuze batangiye kugura imyenda ndamenye ngize nk'amezi atatu ekada nageze mu mezi arindwi ibintu byose narangije ibyo abana batambaye bandi we yarabiguriwe nta mwana wigeze urya sererake ariko yatangiranye nayo yego n'isa afite umwaka n'amezi abiri aracyayirya amata ashira ndaza Imana yambwiye ngo ngiye guha amata ujye unywa ujye unywa koko nkabyibaza nkavuga se igiye kumpa inka njye nyakama ariko kuva natangira gutwita inonda nasezeye mukaro si ukukubeshya nasezeye mukaro kugeza iyi saha mbese icyo ngiye na mukaro nsa nkaho nakibagiwe Imana yavuze ndayikundira nabisoza Imana ntabwo ivuga amasigara cyicaro ntabwo ivuga amateshwa ni ukuri ibyo uvuze aba ari ukuri kandi mbamo ni ukuntu amukunze nkavuga abana mbese nawe n'umwana ubona nyine sinzi Imana nanjye ambwira Imana ngo mbana uzamukoreshe nawe azagukorere ariko ni ukuri Imana ni ukuri ntacyo nyishinja nubwo nyikodesha ariko ni ukuri ibimenyetso ndabifite byinshi cyane ngo mu bantu bariwe n'inzara ariko Imana umva ubungubu abantu Imana ajyaga imbwira ati umva ari byo nzakora abantu bajye bagira iwabo bikange kandi ntaho n'ubundi ntaho uragira harabazaga b'iwabo ntibashikira iwacu
kanda batubaza iki bashikiraga handi sinarinzwi nana simbese mu bukene bike ariko ubu bose shimwe na kubaza bakabashikira kandi Imana nkabona icyo mbakiriza kandi ukabona umuntu agiye yishimye ajyaga njya kubasura bakagira ikibazo cy'uko bazantegera ariko nshimye Imana njye kubasigaye baza nkabategera akavuga ati bati turagenda dute nkabategera bajya kugenda nkabategera icyo nyishimiye Imana ibyinshi ni ukuri Imana yagiye idukura abantu bajyaga bavuga kuko twabanye ni akazi bajyaga bavuga ngo tuzabana ute mutagira akazi ukuri ngo mbona ko yakoze biriya n'ibindi bizabikora kandi neza impamvu iyo mbuye n'abantu nk'abo ndabakomeza abonaga buriya n'ubuhamya Imana ari kuma nanjye njye muri abantu nk'abo mbakomeze nanjye iyo mbuye n'umuntu nk'uwo ndamukomeza ngasiga afite morali ibyo ni byo byiza nibyo byiza kandi ni icyo ngicyo Imana iguhamagariye nyine ako disi bwibarize wa mubyeyi narabyara ashwe ntago arabyara ariko bamuhaye ku itariki 31 bamuhaye itariki 31 kandi mama nawe tugiye tuvugana bambaye kuri telefone ngo w'igisenyi nawe ngo indara imaranye niba ari umwaka n'igice turi kuvugana nyine Imana imbwira ko yashatse kwicira inzira ndamubwira nawe ngo yashatse kwicira inzira arambwira ati byabayeho rwose nambuka ngo yambukira niba ari muri Congo nagezemo hagati ari kwambuka ngo Imana yari igiye kumuroha mu mazi wagezeho n'imiti bamuhaye ngo arayijugunya yabonye icyo kimenyetso ahita avuga ati iyi ni Imana yego arangije imiti ngo arayijugunya nyine wari wambaye nimero ze yambaye kuri telefone ye arambwira ngo ndashaka uzame nimero zawe uwo ngo arambwira ngo nzazimuha ntiyazimuha nawe mba numva afite umutwaro wiwe ndikubaza Imana byagenze ute azabyara ni ukuri no kuri uriya igihe muri kumusura nanditse uvuga ngo nabyare nzashima Imana kandi nawe azabyara ni ukuri ajya akomeza abandi ababwire ati njye w'imyaka ibiri amubwiye ati namaze iyi ngiyi yakomeje abakomeza ni icyo ngicyo Imana burya itunyuriza mu buhamya ntabwo ntibitindaho kandi Imana iri kubwira ko uzabyakira ubundi Imana ngo iduhe ibyo tuzashobora yewe karebe mbe nkuretse ukuri ndishimye kandi Imana iguhe umugisha Imana iri kubwira ko uzabyakira kandi ijye guha amayinite yo guhamagara abantu nkatwe udufashe utugira inama ni ukuri telefone yawe niyo ikaburemo amayinite ndabyakira mu izina rya Yesu ijye guha amayinite Imana iguhe umugisha ubwo rero ni ukudusengera cyane kuri izi gahunda Imana humura rwose nanjye ubwo mbonye ikiraka izina nari ifashe ni Brezil naganzwa Yesu aguhe umugisha mwinshi ni ukuri urakoze tuwusangire Mana data twese uri mu ijuru turagushimiye cyane yuko dukunda kandi ukatwitaho kandi nongeye gushimira cyane yuko utarobanura ku butoni ahubwo mu mahanga yose umuntu ukora ibyo gukiranuka akakubaha uwo nguwo uramwemera.